turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mwebwe mwese mukurikiye ibiganiro byacu aho muri hose muri Afurika, Iburayi, muri Amerika no muri Aziya n'ahandi hose mwaba muri mukurikiye ibiganiro byacu tubahaye ikaze. Tugiye kureba uburyo ibiganiro byari biteganyijwe hagati y'intumwa z'u Rwanda n'iza Kongo Kinshasa byari kubera i Rwanda muri Angola bitabaye kubera impamvu Kongo ivuga ko itari kwitabira bitewe n'iraswa ry'inkambi ya Mugunga. Iby'iyi nkambi nabaguye mu gitero cyabaye kwa gatanu ushize turaza kureba uburyo byagiye bikoreshwa nk'iturufu ya politike aho leta ya Kongo Kinshasa yakomeje gushyira igitutu gikomeye cyane ku Rwanda ndetse ishinja gufasha inyeshyamba za M23. Turanagaruka ku makuru ajyanye n'imirwano ibera mu duce dutandukanye muri Kivu ya ruguru aho ingabo za leta zikomeje kurasa ahitwa Kibirizi hari hasanzwe hari inyeshyamba za M23. Ibyo bikaba biri mu ntangiriro z'igitero simusiga FRDC ivuga ko izagaba ifatanyije n'ingabo za SADC. Amakuru turayagarukaho mu buryo bwo kuyasesengura turi kumwe na David Marshall. Marshall ndagusuje cyane. Nanjye ndagusuje Ange. Wiri wa mahoro. Ndashimye Imana nta kibazo. Ubu ngubu twatangiye weekend, iki cyumweru cyakugendekeye neza? Iki cyumweru rusange cyarimo akazi kenshi kandi ibyo urumva ni ibintu bisanzwe mu buzima bwa buri munsi umuntu agomba kutegereza gukora. Adifite uburyo kandi uburyo burahari. Uretse rero akazi iki cyumweru cyagaragayemo imvura nyinshi haba ari muri Afurika by'umwihariko mu bihugu bikikije mu byo miyaga bigari mu Rwanda, Tanzania, Kenya, Burundi, DRC, East Africa agaragayemo imvura itari nkeya. Muri politike mpuzamahanga naho habonetsemo ibintu nkatwe tukora mu makuru ujyanye na mpuzamahanga hagaragayemo amakuru menshi. Xi Jinping yasuye bimwe mu bihugu by'i Burayi, ubwo ni perezida w'Ubushinwa. Urebye wanabona ko muri za Ukraine habayemo byinshi, muri za burasirazuba bwo hagati hagaragaramo byinshi. So umuntu yavuga ko rero muri iki cyumweru nta shomaje yabaye mu by'ukuri nkatwe tuba muri ayo makuru ajyanye n'ibyo ngibyo. Amakuru yarabonetse ku bwinshi ariko n'uyu munsi hari amakuru yuko mu gace ka Cabo Delgado habaye igitero gikomeye cyane cyabari abarwanyi b'abayisilamu bafatwa nk'imitwe y'iterabwoba ndetse u Rwanda rwagiye guhangana nabo. Icyo gitero cyaje gutangazwa na perezida Filipe Nyusi wa Mozambique ubwe avuga yuko barwanye iminota igera kuri 45 nyuma baza gusa naho baruhutse hanyuma ngo baza kongera kurwana. Igitero cyagabwe mu karere kitwa Makomia ni muri Cabo Delgado ahantu higeze kwibasirwa na biriya byihebe muri 2017 ariko ingabo z'u Rwanda zaje kujyayo zirabahashya ariko muri iyi minsi ibitero byabo byongeye kugaruka. Marisha urabona ibyihebe bishobora kongera kuzura umutwe bigafata Cabo Delgado nk'uko byahoze? Ntago byakunda, ntago bishoboka kubera ko biragorana cyane kuvuga ko iyo abantu bari muri iyo cadre y'ibihe bashobora kwicaza no gupfukamisha ubuyobozi cyangwa se igihugu gifite uko kibayeho nka Mozambique. Ariko kuvuga ko ibihe byo muri Mozambique muri rusange bigifite imbaraga byo ntabwo wabihakana kuko niyo urebye umubare w'ibyihebe byishwe muri iyo ntambara habayeho kuvuga ngo habayeho elimination y'ibyihebe en principe no mu buryo bwo kubikuraho mu buryo buri physique. Donc ibyihebe niki usanga ko ntabwo byoroshye, nanjye nakunze kubikemanga ariko ibyihebe bibaho mu buryo butandukanye. Ibyihebe bibaho mu buryo buri physique nk'abantu, bikaba mu buryo buri psychosocial,
uko byinjiye mu bantu no kubyinjije ideoloji yabyo intambara irwanwa mu buryo bwinshi icyo navugaga kitabonetse cyane no kubera imina ariko kandi bararashwe barahunga bagira bate barirukanka none babirukankanye bwa buryo bubiri physically bariruka bajya mu mashyamba baratorongera psychological koma kandi nabwo banajyana ibyo barafite mu mutwe sibyo no mu bitekerezo hari ahantu bateye makomao ni ahantu ubundi hari hasanzwe ingabo za za SADC cyane cyane zingaje muri Afrika y'Epfo none zingabo ubundi zimanda zigomba kurangira mu kwa karindwi inyishi zatangiye kuhava aho bateye baranahavuye ahubwo aho bateye barahavuye urumva rero iyo urasana n'abantu baba byihebe baba iki niki ucungana no kumenya ngo berekeje hehe kandi se bajyanye iki mu mitwe yabo n'icyo nari muvuga mu kanya baragiye baracyafite ibyo bitekerezo byo gukomeza guhangana na leta n'iki byose so ukibaza rero ngo ese ubundi muri Mozambique nubwo ingabo z'u Rwanda zahashye ibyihebe ziza hahora se ese zikorana nande ibyo byihebe bikora bite bikorana nabandi sibyo so bavuga ko bacumugari mu kirango nta usiga ikimwirukamo asiga ikimwirukaho muri Mozambique nta wibaza leta ishyira imbaraga zingana iki mu gukemura ibibazo biri hariya mu baturage basanzwe urumva kugira ngo bane mu mwanya ibyo byihebe kubera ko nabira byihebe bijya gushyira imbaraga muri Mozambique bivugwa ko uko twagiye dusoma amakuru nuko amakuru bigaragaza bagiye binjiza mu buryo bwa ideoloji yabo ariko baninjiza banakangisha ko bashobora kuba bafite imibereho myiza bashobora gushyira mu baturage ifatanyije kandi niyo ideoloji iyo mibereho isumbye iyo government yabahereza kiba ari ikibazo gikomeye cyane rero ariko ugiye kureba iterabwoba nta iterabwoba nyine rishobora gutangira bayihereye ku bantu badafite icyo bakora urubyiruko ntabwo ari cyo kuvuga icyo abantu badakora imibereho y'abantu iteye gute sosiya mu buryo buri sosiyare babayeho bate sibyo kuko Cabo Delgado bivugwa ko isa nk'iyasizwe inyuma yasigaje imwe n'amateka muri Mozambique mu buryo bw'ubukungu kandi no ibire by'ubuzima ibire by'ubuzima bwo majyaruguru ya Mozambique harimo yo Cabo Delgado ukarara ubuzima wenda bw'abantu bo muri za Maputo ni mu majyepfo ya Mozambique ugiye wegera South Africa ariko ni ku nkengero n'ubundi naho y'inyanja ya Bahinde bakubwira yuko harimo iyo difference ikindi cya kabiri wareba ku yukurikiranye byo muri Mozambique nubwo wenda umuntu abivuga urugo rugero ukabona ko rwaba rugoranye kurubonera ibihamya akenshi ibihugu bifite amakapitale imirwa mikuru y'ibihugu iri ku ruhande rumwe rw'igihugu bikunze kugira ikibazo kubera ko akenshi ubutegetsi n'ibyiza by'igihugu muri Afurika no mu bihugu bitandukanye uri concentre kuri kapitale bifite abayobozi bakuru b'igihugu n'abo batuye inteko zishinga amategeko ibiki bintu nk'ibyo ngibyo n'imishinga minini niho ikorera ushatse wanabyumva rero ukabona ko hari nk'uduce dusa nk'utwatereranywe wakongera icyo ngicyo kirimo kuvuga cy'uko ubukungu bwaba wenda buri na concentre nanone muri ibyo byaro sibyo ariko se barabona reveni cyangwa ibituruka mu ubwo bukungu bibagarukira mu buhe buryo dufate nko mu Rwanda mu buryo bw'umwihariko ubona ko bakubwira ko hari politike ndetse ku Rwanda ari igihugu kitari kinini cyane mu buryo bw'ubuso hari politike zo kwita ku baturage baturiye ahari ibituruka mu bukungu bw'igihugu ushobora kujya mu ahaturiye parike ushobora kujya zose yaba Nyungwe yaba parike y'Akagera yaba parike y'Ibirunga uzajye muri aradibu babaze bakubwira ko hari pourcentage igarukira abo baturage mu kubafasha mu mashuri mu burezi mu bikorwa remezo mperuka gukorera urugendo mu Kinigi mu mwaka wa 2022 ngira ngo ya na kabiri ureba ukuntu mu Kinigi haba hameze si ukuvuga ko wenda hateye imbere ku buryo budasanzwe burenze ubw'ahandi mu gihugu ariko
nibikorwa remezo bihari biri kubira birivugira ugiye hano nkare ukasanga hoteli nyenyeri 5 mu mashyamba urumva uwumvise no ku hantu hakikije akagera akuntu abantu bagiye bonerwa mu myaka yatambutse ariko wakurikirana ukarasanga RDB ifite ikintu yagiye ifasha abaturage mu gukemura ibibazo byabo byo kubonerwa nubwo bitabura byaba nyine bina kubwiraga gushyira amafaranga mu mashuri yakikije rwa rukuta rwa parike y'Akagera n'ukuri kose iyo ugiye kuri tele bakubwira ko ayo mafaranga afite ikintu abagarukira nko mu kintu gina kubwiraga niho nigereye gyeho arabagarukira muri mwe cyangwa ubundi nibikorwa remezo bihari ubwabyo za kaburimbi amatara ku mihanda iki niki iyo utangiriye mu hanu vimusanze ugaca ku centre ka Cyuve ugakomeza ujya mu Kinigi hari ubona yuko rwose hari iterambere ridasanzwe no mu by'umutekano kandi urumva umutekano bihari ku bikorwa remezo bihari so ariko muri Mozambique siko bimeze muri Cabo Delgado ndavuga nibyo byihebe bifite aho byagiye bihera bibwira abaturage bati murebe gaze mufite totaliraje buri kimwe cyose kiraje ako se mubona iki ako cyose ni kimwe cya kabiri abantu bo muri capitale ese bazibera muri Cabo Delgado ni kure cyane kuri metero 2000 ni nko kuvuga mu gikinshasa Mozambique shobora kugira iyo conference ingana gutyo oya ntago tuvuga muri cadre ya conference ariko uwo murongo w'uburebure sibyo urugo rugendo birebe muri Google ihuvuze ngo Cabo Delgado and Maputo distance barabikwereka ntago nabeshya ni igihugu kinini cyane nubwo bwose ni kinini ariko kuri uwo murongo ukikije inyanja y'Abahinde ntabwo ari kinini mu buryo bw'umuzenguruko uvuze siri conference nyine mpita makweshoninga uvuze diametre so ukabona ko rero leta yitaye guteka kuri ibyo bibazo sibyo ubwo n'urugero rumwe nguhaye abaturage ba Maputo bazi bibera muri Cabo Delgado abari muri Cabo Delgado bazi bibera Maputo n'iki n'iki cyangwa se harimo iyo ekare harimo icyo cyuho kinini cyane mu buryo bw'imibereho mu buryo bwa politiki rusange uko abantu bumva ibintu sibyo nendaga no kuvuga ngo ukurikije ukuntu bari abaturage bana bivugira n'igiswahili cyinshi cyane cyiza kandi Tanzania cyiza kandi urumva nendaga no kuvuga ngo se hari igihe nabo bazitwa abaswahilophone pe oyi none ni Mozambique barakivuga rwose barakivuga none se barakivuga kugera nyene iyo ngiyo muri Maputo n'ikindi kintu ngibyo ngibyo ku buryo Afrika izabimenya itinze ariko birakwiye yuko habaho decentralization zifite imbaraga urumva kandi centralization ikaba mu buryo bw'amafaranga ndavuga ko ibihugu bigiye byubatse ikaba mu buryo bwa economy nyine birumvikana uburyo buri social ku buryo abaturage bose biyumvana mu byanaba ngombwa n'inzego z'igihugu zikomakomeye zikagira ukuntu zegera abaturage ariko bishingiye kuri iyo miterere y'amakapitale uko kapitali zigiye ziri installe uko abakoloni bagiye aho abakoloni bagiye bazishyira nk'ubu mu Burundi hashiye iminsi bajyanye kapitali mu gitega haracyari igihe gitoya ubwo abantu bazareba niba hari icyo byabaye kapitali y'ubutegetsi nizo ndimo kuvuga niba cyo bizabagezaho muri Tanzania barabivuze we kuva kuri banyerere ngo bizajya Dodoma bamubanjirije ba Mukapa baza babivuga bamwe nyi baza babivuga ariko Magufuri niwe wavuze ati igihe kirakese ngo tujyane umurwa mukuru Dodoma ubu ngubu hari presidence bita Chamwino Chamwino niho ni byo biro bikuru bya Tanzania ubu ngubu mu buryo bwa politique kandi hari nakantu nshaka gushyiramo ibyo biro bikuru byubatswe n'igisirikare cya Tanzania babyubaka umva ukuntu Tanzania babatekereje babyubaka mu buryo busa neza 100% nuko ibiro bikuru bya Dar es Salaam bimeze ndetse abatanzania batanga ibitekerezo baravuga bati ni gute mushaka kubaka ibiro bikuru bimeze nk'ibyo Dar es Salaam kandi tujye ibihe bitandukanye ibyo byo mu Dar es Salaam byubakiwe bitandukanye imyaka ishize hari hafi 50 60 60 kuki mutakuba ku biro bikuru bijyanye n'ikoranabuhanga n'iki n'iki barabyanga baravuga ati tugomba kubaka ibiro bikuru bisa n'ibyo muri Dar es Salaam 100% nta kintu mwongiyeho ni ukuvuga ngo ibirimo gutembera presidence ya Dar es Salaam na presidence ya Chamwino muri Dodoma ntabwo bagiye bakagutereka ntabwo wamenya aho uri
amarangi, ubusitani, imihanda, plani, ibyumba, buri kimwe cyose, indeshyo, ubutambi, ikintu kibigomba kuba bisabyanze bikunze ijana ku ijana. Ariko amatangazo bandikaho Dodoma, aya matangazo ya kuteuriwa kwa viongozi, yo Perezida Samia Suluhu yashyizeho abayobozi, bandika ko byakorewe Dodoma. Kabandikaho Dar es Salaam. Bavuga ko bavuga Dodoma ntago bakivuga Dar es Salaam. Ndaza kugenzura neza ndee. Iyo ofisi ya Chamino. Nuko kukubwira iki rero? Nubona ibihugu byirukankira gukora ibyo ngibyo, ibyo bihugu bikomaka kumenya muri politique, twashyizemo Tanzania, uvuga ko n'abarundi biganye uwo modeli, wibaza nko muri Mozambique bazatekereza ryari? Kugira ngo umvise ko kano sojerejeho, kugira ngo babishyire muri mindset y'ubuzima bwabo, kugira ngo batazisanga igihugu kirimo amacakubiri ashingiye ku bukungu urumva ashingiye ku mitekerereze ariko anashingiye kuba abanyagihugu basangira ibyiza igihugu gitanga bikajya mu bitekerezo umuntu ukiri muto yagakura ibyo ngibyo bizirikana abizi urumva ni ikibazo nko muri Kongo buriye Kongo kuba iyo bari mu ntambara iyo bari mu bibombe n'iki byose igihugu kikora kuriya koko mu byukuri anje kikakoresha konseri ikomeye muri capitale simvuze ngo ubuzima buhagarare ariko se koko abantu bagiye kwibyinira abandi bari mu mvura y'amabombe aho abaturage bariho kimwe bari mu buzima busa ni goma Philippe pangashakuza kuhacurangira kuhacura ubwo se umuntu atarwanda abwiwe n'iki se kazaza kuhacurangira wenda bikime hakigenzurwa n'intozo Warundi muvuga ngo Cabo Delgado na Maputo harimo intera ya kilometero 2000 urebye biregereye ni kilometero 1672 uva kubona abagenda gutandukanira biri muri range biri muri range byanaterwa naho Cabo Delgado wafatiye ushobora gufatira ku kicaro gikuru cya Cabo Delgado ushobora kujya aho makomia ukibaza ni ikintu urugero ndimo gutanga mu magambo ahinye rero cyo nshaka kuvuga ni iki ngiki ibyihebe bishobora guprofita politiki iri mu gihugu ukuntu iteye urumva noneho bikagira imbaraga kubera ko politiki irangaye kuko igisirikare gishobora kurwana kikirukana ibyo byihebe ariko politiki itaba itejwe imbere aho ngaho nyine hagenda hirukanwa ibyihebe babaturage hari ibintu muri politiki mu itangazamakuru cyangwa se mu busesenguzi kwita ngo batuvukamo cyangwa tubavukamo abayobozi abasirikare n'iki byose bino nk'ibyo ngibyo si tuko muri Mozambique byanavuzwe yuko byagiye byandikwa ngo bakabikemanga bamwe bakabihakana kandi bakabyemeza ko n'ingabo za Mozambique ubwazo zishobora kuba ziri bake muri bo bafite ukuntu borohereza ibyo byihebe bitewe n'uki no imishinga bakorana ahenshi hagiye habitera bwoba cyangwa se haba ibikorwa by'imitwe yitwara kinyeshyamba hari uburyo usanga mu nzego z'umutekano harimo defense harimo manipulation harimo uburyo bamwe bashobora kuba babafasha bakoraniramo ku buryo hari inyandiko yigeze kwandikwa ni muri Africa Intelligence cyangwa ikinyamakuru cy'amajyanditse mu mwaka ushize ndabyuka 2023 iyo nkuru nabwiza dutkom shobora kuba yigeze kuyandika bavuga ko hari operasiyo bamwe mu bakorera muri Mozambique bajya gukora izo operasiyo bakazihisha igisirikare cya Mozambique kugira ngo zibe successful siri tuzakoreshaga ingabo zo mu kirere urumva kugaba ibitero n'iki kuko bashobora kuba barakoze assessment bakavuga bati iyo twagabye ibitero dufatikanyije twabanje kubiteguza n'iki byose ariko ibyo ni ibisanzwe mu ngabo basangaga amakuru ibyihebe byarabonye kuko ibyo n'iri bikoresha ubutasi bufite imbaraga wibuka neza cya gitero cy'ingabo za cyatewe ku ngabo za Uganda muri Mozambique byavuzwe ko ubutasi bwa Al-Shabab bwasiga kubwa Uganda muri Somalia bwasiga kubwa Uganda iyo mu butasi afite ukuntu babara umuvuduko w'ubutasi ugasanga ubutasi ngo busiga ubundi ku masegonda ku minota nubwo yabatsiyerise urumva ubwanyu waburi imbere birasiganwa bafite ukuntu babibara so rero Mozambique tutarayitinzeho narinza ingero za hafi kugira ngo abantu bajye bumve neza basobanukirwe Mozambique amafaranga ifite ubutunzi ifite ya muri gaz haba mu niki niki mu burobyi ibintu nk'ibyo ngibyo ni baracyashakisha ukuntu abaturage bayabonaho politike bayigereze politike abaturage nibinaba ngombwa siri amanya makapitali yabo nubwo yakomeze kabibukungiriye sinziriye yo muri Maputo ariko rwose abaturage abaperezida baho begere abaturage nabonye barimo bateganya ko mu gihe cy'amatora ataha ishyaka riri ku butegetsi furarimo
ryashyize imbere uyu mugabo bita ni El Chapo ninde nabonye ari umugabo ufite izina giri Portugal giri Portugal nubundi bakoronijwe na Portugal hariya yitwa Daniel Francisco Chapo Daniel Francisco Chapo rero niba ishyaka FRELIMO rimo riri ku butegetsi rifite muri politike yaryo gukomeza gukora nkuko mu myaka ishize byakoraga bisagorana urumva mu gihe mu perezida mushya ushobora kuzabajyaho tumaze kuvuga haruguru subwo nyusi manda ze zirarangiye yabirangiye buriya nyine bahereje undi agomba guhereza undi shyaka agiye undi uzamusimbura sasa bagerageza ukuntu bahindura bajyana na bizo kapitali kandi bakabikora mu buryo bw'igihe kirambye bakwegereza abaturage ibituruka muri Veneza zaho bavuka bikabanza bikagira uruhare no mu buzima bwaho z'utumusadaje zikagirwa ibyo byose ni bari bavugurire politique intambara ni politique abantu ntago babyumva ariko bagomba kubyumva sibyo ntabwo intambara irwangwa mu gihe cyo gisirikare intambara yishyizwe mu gihe cyo gisirikare kurangira kwa biragorana ndetse iyo nza kuba wena mfite uburyo n'ubushobozi bwo kubikangurira abafatanya ibikorwa ba Mozambique barimo no Rwanda n'umuntu avuze gukangura wena sizo ukuntu umuntu yabyita no kuvuga ngo uburyo urwanda rwakemuye ibibazo mu ntambara y'abacengeza kandi mbona bujya gusa nka kuri yakuntu nabonye iriya politike ikora izingabo zacu zikora muri Mozambique z'urwanda niba bibwire leta ya Mozambique ibishyiremo nabimbaraga urumva kuko mu gicengezi nibyo kuko intambara ari ishyushyira intambara mu gicengezi ariko wibuke neza ko harimo component ivuga ko abaturage bahantu haberaga intambara bagize uruhare mu kugira gute mu gukangurira abantu babo sibyo babaga mu bacengezi kuva mu mitwe yabo bakaza bakamenya ko igihugu gitera imbere n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo hari indirimbo mu Rwanda igiririmbwa ngo ntawabisenya ngo ntawasenya ibyo igihugu cyabisenya ndebe ntawabisenya ndebe ni ya Senderi harya ndiya sinibuka ngira ngo birashoboka rero bagende bigishana muri Mozambique indirimbo nk'izo ngizo bazi translating bahagira gute ibintu nk'ibyo ngibyo kuko byanze bikunze bamwabanya mu Mozambique mu hakiga buzu Rwanda zahoraho ngaho niza sadeke zirimo kuzinga imizigo n'iki bintu nk'ibyo yari kugiye kura muri operasi z'u Rwanda nizo zakoze akazi gakomeye cyane aho zari ziri ndetse urumva nibyo byihebe byagiye bihunga mu duce ingabo z'u Rwanda zigenzura ariko nabwo urabona ko iza sadeke azwera ziza South Africa aho zari ziri zitarahava ntago nyine uwo mujyi wa makomiya winjiriye muri ubwo buryo sibyo sasa mbivuze ngo nazo mu gihe cyazo zari zihari cyangwa zari zihari zakoze akazi nta no gurishwa n'ibiz'u Rwanda zivuye aho ziri ibyo byihe bitahatera bo nabonaga mu nkuru barimo bavuga yuko mu nkuru ya Reuters hari bavuga yuko ashobora kubamo vacuum of security icyuho cy'umutekano ariko byari byavuzwe ko u Rwanda ruzongera ingabo zijya muri Mozambique nkeka ko ubwo bazagenda bari uburyo bazi icyuho nyine aho ngaho hari izo ngabo zindi za SADC ariko niba ingabo z'u Rwanda z'exportinga umutekano kandi mu busabe bw'ibyo bihugu niko biba bimeze nyine mbona ko umutekano ni kimwe nkuko nabikubwiraga mu buryo bwa gisirikare ariko mu buryo bwa politiki urabitekereza nkuko turavuga Philippe Nyusa kuko buriya ntabwo umuntu yiburira sibyo abo politiki akabona karagitere y'umunyapolitiki ngira ngo n'umukuru w'igihugu aherutse kubiganiriza abantu mu minsi yatambutse urumva bamubwaza ngo azasimburwa ryari azagira gute azasimburwa n'andi bintu nk'ibyo ariko karagita ntabwo yiburira y'umuyobozi ese usanze naho ibintu byari bigeze muri Cabo Delgado no mu nkengero zihakikije harimo politiki ya Mozambique ariko akabona karagitere ya Philippe Nyusa ku buryo waza yabisubiza inyuma ku buryo nkanjye nk'ubu ngubu iyo tuganira gutya mba ntekereza se biranka Mozambique ntishobora kuba yarihuse for instance mu kubishaka gusimbuza Philippe Nyusa bagashyiraho ngo uwo Chapo niba arinda ibintu nk'ibyo ngibyo akaza akazambya ibintu akaza akagira gute abantu bakamwinjiramo barunyunyusi bo mu gota amasimbi y'abakoroni n'iki byose ntabwo ukubona bukiriho bo muri neocolonialism ikamwinjiramo buriya nk'uko muri Central Africa babigenje ubu ngubu bakaba batari ku gitutu cyo kumenya ngo tuwadera bizagenda gute ibintu nk'ibyo ngibyo urumva na Mozambique yashobora kugira ukuntu ibitekerezo bakaba niba n'iki gusa politika ntabwo zisa mu bihugu ariko icyo ni nk'igitekerezo cyanjye ntanga igitekerezo
Icyo ni igitekerezo cya Marshal. Reka tuve kuri ibyo by'umutekano muke muri Mozambique, tujye ku biganiro byari biteganyijwe hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu buryo bwo gushyira ibintu mu murongo, cyane cyane ibijyanye na politike z'ibyo bihugu byombi bimaze iminsi cyangwa se bimaze imyaka birebana ayingwe. Nta ruhande na rumwe yaba ari Congo yaba ari n'u Rwanda bigeze basohora itangazo mu buryo buri ofisiyeri bavuga ko ibyo biganiro byari biteganyijwe bitabaye. Ariko igihugu cya Congo Kinshasa hano cya ministri wabo w'ububanyi n'amahanga Christophe Rutundura yagiranye ibiganiro na mugenzi we wo muri Kenya witwa Mudavadi Musaria Mudavadi. Musaria Mudavadi nawe ufite umaze iminsi akoreye uruzinduko hariya muri Congo Kinshasa. Mu nyandiko rero Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Congo Kinshasa yatangaje ibyo bavuze ni birego bihoraho ku Rwanda, ariko turaza kubigarukaho. Yavuze ko ibiganiro byari biteganyijwe ku itariki 10 z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka, no kuvuga kuri uyu wa gatanu, bitigeze biba kubera yuko Congo Kinshasa itashoboraga kujya guhura n'u Rwanda. Bari bavuze yuko kubera ibisasu byatewe ku nkambi ya Mugunga bagashinja u Rwanda n'inyeshyamba za M23 ko arizo zabirashe, bavugaga ko ibikomere bikiri bibisi ku buryo guhura n'abayobozi b'u Rwanda bitaba biri mu mwuka mwiza wo kugira icyo baganira. Marshal, ibi biganiro nabyo menya bigiye kurambirana. Itiminisi noneho ubwo bisobanuye yuko incident yo muri Mugunga yabaye bariyeri. Yabaye bariyeri ibiganiro. Ubwo ngubwo rero wanavuga yuko aho ni ku ruhande rwa Congo. Wanavuga ko uteye metero ukagira amahirwe ukamenya isuruse ni impamvu iyo incident yabayeho, yabiri mu mpamvu yari igamije kwerekana mu buryo umwe cyangwa ubundi utari witeguye ibiganiro agakerea incident ya Mugunga kugira ngo utazaganira. Cyose birashoboka. Birashoboka. Niki dishoboka kuvuga uti kuko mu biganiro by'ubushize ibintu u Rwanda nibyo uraza kunyibutsa u Rwanda rwa igihe ministre Rutundura yabonanaga na ministre Biruta niba atari imbere yabo cyangwa nyuma yabo gatoya, byavuzwe yuko Congo yatanze ibisobanuro ko izasubira hariya, urumva isobanurira abantu aho Rwanda aho umugambi wo kurandura FDL ugeze, ko iyo plan ba ufite iyo plan yateguwe ariko ko uburyo izasobanurwa mu buryo iteguye niko izayishyira mu bikorwa kurandura FDL mu nama ikurikiyeho. Ibyo hano muri itangazo basohoye bavuze yuko uwo mugambi bawushyikirije perezida wa Angola João Lourenço urimo uburyo bwo gusenya inyeshyamba za umutwe wa FDLR uvuga yuko urwanya u Rwanda, naho u Rwanda rwo rukavuga yuko ari umutwe ugizwe n'abasize bakoze genocide yakorewe abatutsi. Ikindi nuko Congo uyu mugabo n'uwundi Rutundura nyuma yaje kwisora avuga ngo ntabwo kurwanya FDLR biri mu nshingano za Congo, ngo bigomba gukorwa n'u Rwanda. So nibyo nakubwiraga iyo statement igenda yibuka. Ndetse Congo yanavugaga ko ari umugambi mugari munini cyane uzasaba imbaraga za gisirikare kiri cyo nk'ibyo ngibyo. So none Congo urumva ize Congo ihora yihindagura amagambo. Ihora yihindura mu magambo. Rero niba ivuga iti u Rwanda twarabaye nkaho dushimaho rwumva neza, sibyo? Tuvuga ko tuzarandagura FDL none tuzajyana iki rero noneho i Rwanda, urumva? Nitugenda twahinduye imvugo, reka dushakishe impamvu yatinza uwo muhuro w'u Rwanda wacu n'u Rwanda, kubera ko byanze bikunze nicyo u Rwanda ruba rwishakira, reka kuza kuvuga uti muzanye ibiki imbere yacu about FDLR. Congo igasanga nta kuntu izikura
mu mitsi no mu boko y'u Rwanda muri bagera imbere ya Lorenzo itajyanye iyo plan kandi mu buryo buri fiable. So ni kiasi cy'uko Kongo ishobora gukora gucenga igakora ibishoboka byose ku buryo niba niyo mvugo dukunze gukoresha batubabarire niba iyo supu y'u Rwanda bari gusangira n'u Rwanda Kongo n'u Rwanda yari kuba ivuga kubijyanye no kurandura FDL koko mu buryo bwumvikana ko bari abantu bagiye kuganira ntabwo waza kugenda imbere abantu babaga ibintu by'amagambo araho ngaho gusa n'ukubereka ni plan mwatubwiye mugeze hagati ko mutegereje kuyifinaliza kandi mukazakandi finale ya mukazayizana i Rwanda. So hakozwe iki hakozwe iki bizameze gute ibintu nk'ibyo ngibyo Kongo yasemo kwimena menshishi rero ukemeza ko abo barashe nakundi bimeze niba Kongo ariyo ya si la RDC ariyo ya entrave ya burijemo nkuko bigaragarika ya dehange iyo nama yari kuba urumva ko mu nyungu za Kongo biherekejwe na magambo Kongo yavuze yuko noneho bihindukiye wa magambo yo kurandura FDL ugahindukira ukaba u Rwanda bose ntabwo je nabihamya ariko byukuri ubaye nk'umuntu sesengura kuko turabasesenguze twebwe wabigena muri uwo mucyo kubera yuko Kongo iyoza kuba wa mugambi wayo itarawugizeho ikibazo cyangwa se bitari n'ikinyoma bwacyo yari kwiyaminiya nyine ikagenda ntibirikire ku Rwanda kuko ifite ibyemereye Lorenzo sibyo ifite ibyemereye u Rwanda ifite ibyemereye ko yatangiye nk'umugambi wo kurandura FDL kandi kiwugeze kure kuko ku finaliza cyo kibazo gihari kandi kizagaruka ifite ikinezanye none nta kintu gihari nta kifite muri byo cyangwa nibi nagifite nishaka kugikemura muri ubwo buryo yumvikanaho n'u Rwanda ndetse n'abahuza. So yagombaga gukereya rero incident ituma byanze bikunze itazabonana n'u Rwanda kuri tariki ya 10 iyi ngiyi tuvuga urumva zo kwa 5/2024 iyo mugunga byanze bikunze nihaba ubushakashatsi cyangwa hakaba enquête Kongo ishobora gufatirwa mu kamashu kabisa kuri ya kesi iyo muri mugunga kandi amareta nibi nakora cyane rwose nibi namareta akora ku itariki enye z'ukwezi kwa 10 mwaka w'1994 bo ntago bijya gusa neza ariko guverinoma yabyara imana yirasheho dukunze kubivugaho nawe twabivuganyeho yigeze kubivuga yirasaho rwose rabomba ridibisasu zabiryo gura hari Kigali ngahano bose baraharasha barabati mwanzi yate baraharashe bagize gute uzagenda uje gusubira ecole primaire ya Kankigali sibyo hari ahantu ari kiriziya niba ari centrale ya kiriziya gatolika iba mu kigo cya gisirikare cya Kankigali cyari kigo cya gisirikare cyakora iyo centrale businzi ngikora gute ariko giye nabaye mu kigo cya Kankigali ngira ngo muri 402 brigade kera mpakorera brigade 202 wa iyo najyaga nsura iyo kiriziya cyane uyu reti sayinzoga wabaga ayobora komisiyo ya demobilizasiyo y'igihugu yajyaga za gutorezamo karate cyangwa se namubonaga ari guri pass out y'abantu bize karate atari wabatoje wenda birashoboka kuko yari boss wanuzi wa association y'abantu muri karate ngira ngo yayibagamo cyangwa nayiyoboye bo ibyo sinzi ni impamvu mbiza ntibyaye na ngombwa ariko nari mpatuye narahabaga kiziye Rwanda rw'iwanje nayibonaga buri munsi ari tobaguye ibisasu ugeze gute ibintu nk'ibyo ngibyo kandi abantu babayeho ngaho bakakubwira ko no muri uko kutobagurwa kwayo no mu kugira gute kuko bwa biragoye kuvuga ko Kankigali yabereyemo intambara 94 wapi umujyi wa Kigali uvamo urumva ntabwo avuka Kigali yabereyemo intambara n'iki byose mu buryo bweruye urumva uretse ko wenda simbizi ishaka no kugira ibyo ngibyo sasa tuve kuri iyo kiriziya ya Kankigali ujye ku musigiti w'Inyamirambo uriya wo mu biryo rwanda turakoma wari utobaguye n'ibisasu bya Habyarimana yirasaga ibintu nk'ibyo ngibyo urumva kuko urebye ahantu kuri Saidi yuriya munara w'uriya musigiti sibyo Saidi sa nkahereya muri Kankigali byagorana cyane kuvuga yuko yabararashweho n'abarwanaga 94 kandi iyo Saidi yarasaga nkaho nyine ireba mu kigo cya gisirikare kandi nta wigeze wokipa ikigo cya gisirikare cyangwa se gakirwaniremo n'abakirwaniragamo urumva Habyarimana rero uwo mugambi yari ukoze wo kwirasa 94 kugira ngo ubone ukuntu hita abantu ngo nibitswe n'ibyitswe n'iki byose bafata abafunga ibintu nk'ibyo ngibyo amareta ajya akora ibintu nk'ibi ngibi ndetse uretse ko ubu ngubu ushobora kubivuga CIA mugahangana nayo ariko no kuba by'ukuri iyo tuvuze kuri ya bitero byo ku itariki 11 z'ukwa 9 ni muri 2021 igihe World Trade Center yaraswaga na n'ubu ngubu abantu baracyashakashaka kumenya ukuntu iriya minara y'i New York bavuga yuko yarashwe na ziriya ndege zayigwiriye kandi zamara kwigwira ari indege ziyigwiriye iyo minara ikamanuka nk'iyicaye
ntigire ukuntu igwa ihengamye ngihengamire nandi mazu yari muri Manhattan igwire nandi mazu yari ikikije ni gute inzu yarashwe n'ibibombe yaguye yitse ko yagombye kugwa ahubwo ihengamye ikagwira nandi ku ruhande sibyo iyo giye ground zero hari ahantu harasuye abisasu barabikwereka gwetse kubaswe hubaswe ndi munara ubu ngubu muri no minsi no kwihuta aho bakuriya munara bwa byo ni kibazo ukabubaka kandi uwo munara wari uri n'uburenganzira bwa Amerika kubikora ariko ntibitubuza kubisesenga no kubyibazaho so tugarukira aho ngaho rero kwirasaho bibaho kurasa abaturage bibaho Kongo so gambere yabikoze abasirikare ba Kongo barinda perezida Tshisekedi bisha abaturage mu mwaka ushize urabyibuka muri rya dine igoma ariko menye ngo iyo bavuze FDLR Kongo ishubwoba igahinda umushitsi ikamera nk'umugabo w'igikoma cy'abana urumva uwo mwe igikoma cy'abana ibintu nk'ibyo ngibyo so muri diplomasi rero birashoboka no muri politiki k'ibihugu byikora ibintu kugira ngo biburizemo ikindi kintu byabonaga yuko bizatungurirwamo cyangwa se mu mwanya magabo bizaseberamo ubona kweri nuko iki Kongo ubona ko nyine yo haje mu FDLR hagomba gushakishwa indi mpamvu byanga byakunda soit FDLR ntihari soit FDLR yaciwe intege soit FDLR nabo bagomba gukora ibiganiro na leta y'u Rwanda kuki Kongo nyine itavuga itreka FDLR tuyikure ku butaka bwacu icyo ni kibazo waza Patrick Muyaya ntabwo agenda umuvugizi wa Republika ya Demokarasi ya Kongo sindiri umukongomane sindiri umukongomane ariko uzakibaze Patrick Muyaya umunyamakuru nawe afite ikibazo agusobanurira bye wabaze uti kubera kimwe ihambira kuri FDLR ku kibere kimwe ihambira kuri ibingi bibi nibi nibi ibintu nk'ibyo ngibyo ubuse ubajije abantu muri Gaza ukabaza nka ishyaka rya fata bon nk'umuyobozi wa Palestine by'umwihariko sibyo kavuta kuki mu buryo umwe cyangwa ubundi mwumva mwakwihambira kuri Hamas Hamas mukemera ko ibi icyama ku butaka muyobora cyangwa se ku butaka bwanyu nk'abanyapalestina iyo referendum yikoresheje w'abanyapalestina bagusubiza nguki kuko ibintu Hamas bakoreye yabako yarabakondeye mu byukuri mu yandi magambo nubwo nayo ifite ibishobora gusobanura mu burenganzira bwayo nk'abanyapalestina sishaka kuyiveba cyane uyibajije yagusobanurira nkuko wabaze FDLR muhuye kire ngoma urumva umuvugizi wa FDLR nkuko waza Patrick Muyaya umuvugizi wande wa leta ya Kongo akagirana gusobanurira urimo kumindira hitaka ngugingo no musesenguzi ariko byukuri abantu ku isi bafite ikibazo cyo kuba baba ni nko gufunga umutwe Kongo ishobora gufunga umutwe ikaba gufunga umutwe muri criminology nugira amahirwe yo kuganira bahanga muri criminology aba bari abantuze ba abanga babona ba Dr. Murangira n'iki byose cyangwa se umukuru wa Libo n'iki byose bajano bakubwira ko muri criminology ushobora gutangira ujya muri crime sibyo ukatanya muri crime kundi kuri step ya mbere ugasoza wawe mu criminal uhari w'igitangaza udutabaho kwisa kandi au départ wari wibye ikaramu sibyo uri umwana wibye ikaramu umwana arakubona ko mu ishuri wibye ikaramu y'umwana muri investigation baza kwa batindi batwaye ikaramu ubonye wa mwana wakubonye utwara ikaramu sibyo uragenda ukereya impamvu yo gusibanganya icyaha urumva ituma unamwerimina cyangwa utuma atazagaruka no muri iryo shuri kugira ngo atagaragara muri investigation ukitwa ko wibye ikaramu uri umwana wenda wo kwa Ange kandi kwa Ange nta bisambo bihaba uwa mukubisa ugize gutura by'iki bisubira nk'ibyo ngibyo ubwo rero no hindutse umurwanyi kandi ubundi wari watwaye ikaramu wa mwana wona yemenyekanye ko umugiriye nabi kugira ngo asibanganye ibyo bimenyetso usibanganye ikimenyetso cya wa mwana ubwo ni umukubise ntibindutse krimi igenda ikura amagambo ahinnye muri Kongo FDLR yatangiye mu 2000 sibyo siko bivugwa itagirwa na bakabira abandi yandi gose barazamuka n'iki byose sinakubwira kabira wa kabira fils agenda nawe agira gute none bigeze kuri Tshisekedi ikintu cyo kurwana intambara y'ukuntu FDLR n'ukuntu Republika ya Demokarasi ya Kongo ya koze mariage na FDLR n'iki byose Kongo izagwana nacyo imyaka myinshi kandi uko izagenda irwana nacyo kizagenda kiba Kigali cyaguka cyaguka kandi bizabyara kandi ari muri aka karere uko byagenda kose harakenewe ko hagira umuntu nibyo nakushaka kuvuga muri criminology ko yemera kare amafuti n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo n'ukomeza kugenda ubyuhagira n'ukomeza kugenda ubihindura ibintu ubitagatifuza kugira ngo ikibazo gikemuke neza kandi byashoboka ko abantu babaganiraho bigakemuka nko ku Rwanda na Kongo byagiye bikora n'amaoperation yo kurwana na FDLR kandi hari icyo byagiye bigeraho ariko umwe araza niba arabajya mu matwi ibihugu bikomeye bamatse ibihugu niba bigenda gute niba biri muri conviction z'umuntu kuvuga ngo giye FDLR gutyo nyumva gutyo ibintu nk'ibyo nakintwaye nk'abakongomani simbiza so nicyo nagusubiza rero Kongo
irareba igasanga kwihandura FDL no kwikuraho bizayigora igahitamo kudadaza irwaye ntambara idashoboka yo guhakana FDL irahuwe yabyemeye muri Rwanda ko bagiye kwirandagura n'iki byose none bongiye bahindukiye bati ibyo ni by'u Rwanda kwanza se nibyacu bizabazahangaye nabyo kandi iyo uhinduye ikibazo FDL ikibazo cy'u Rwanda n'ukuntu yagikemura ubugiriza gikemura mu Rwanda murasana kuko nigeze kubona urwandiko mu minsi ishize ntabwo nzi impamvu abanyamakuru abanyamakuru mu Rwanda mutakoze kurwandika aho kandi yanje ndabizora rufite urwandiko rwanditswe muri muri 2018 urumva bisa nkaho ubuyobozi bwa Uganda uhenda perezida Museveni yasubiza gwe mu bategetsi b'abarundi bamwandikira urwandi bari bamwandikira babasubiza twarubonye ngira content numve content yarimo ukuntu Museveni yari masobanurira umutegetsi w'u Burundi ashobora kuba ari perezida nyakwigendera Petero Nkurunziza yamusubizaga ku ngingo agenda zihana amanimero bari bageze kucyo bishoboka ko u Burundi bwandikiye Museveni bumubwira kuti kucyo Rwanda rwo rutaganira na FDL Museveni akamusobanurira ko kuganira n'abantu mutavuga rumwe ari bisanzwe kandi se ko nawe yaganiriye na Konyi Joseph Konyi hanyuma atari ko jewe kubwira perezida Kagame ngo agaye na FDL ntago byumvikana kuko FDL yakoze genocide mu Rwanda ati rero abantu busanzwe batumvikana imitwe y'inyeshyamba abahanganye n'iki baraganira atari ko kuganira n'abantu baba genocide ntago bishoboka ubwo Rwanda ko ndumva twarushaka tukana rubona ubu ngubu wenda ukazagwereka abantu kuntuza nubwo tantisite yarwo yibazwaho ariko ubona ko byumvikana so mu magambo ahinye rero kwihambira kuri FDL kuri Congo ni ikibazo wenda bashobora kufite umugende bagihererekanya kubera ko wenda bibwira ko ntawe ukibazwa en principe ku izina ry'umuntu bakuva bazagenda bagihererekanya icyaha gikemuka ariko kigize ku muzi w'ikibazo kigakemuka nk'icyaha ntabwo gikemurwa no kugenda mugihererekanya umwe cyitiriranya muskepigotingana ngo kibe nka bukemisere umuntu agenda ahereza undi cyari cyamubutu mu butagiha Kabila Pere Pere agereza Kabila Fils Fils agereza Sekedi kizereza agereza undi undi agereza ntabwo bizakunda so nkabona ko rero byaba impamvu yuko Tshisekedi yavuga ati nitujya kwicara n'u Rwanda I'm sure yuko ruzahita rutubaza ngo kuko nicyo gishishikaje u Rwanda kuri Congo mutubwire rero sasa wa mugambi wo kurandura FDL mwatuye karibanga karagasa kimufundikiye mugezeho rimwe iki Lorenzo nawe akavuga ateka dutegereze kuko turebe wenda hari koko ye Paul agiye Saul agiye guhinduka Paul ibazo bikemuka biyaga bigari intambara zahagara ubwo Congo yatwijeje yuko igiye gukimera cyose cha FDL akabara amatsiko u Rwanda rwari rutegereje Rwanda yari itegereje ndetse ayo matsiko ari mu gasake gapfundikiwe kabundikiwe muri Palais de la Nation de l'Union africaine ikishasa ari yo presidence ya Congo Congo ikavuga iti nitugenda aha tugahura none u Rwanda rwiteguye ko ruje rureba plan y'igitangaza Congo izanye i Rwanda amahanga yose ubwo nk'abasomye ruya rwandiko uzarushake na rurahari statement rahari Congo iravuga iti none tuzava muri ibintu guterega wasanga ifite nabayigira inama muri ubwo buryo sija kuyihagira kuri ruhande Congo ni sovereign country irigenga nta nubwo igomba kwitwaza ngo ifite abayivugiramo n'iki byose byo ntabwo ari kwitwazo ariko abaturage ba Mugunga bashobora kuba bararashwe bazira icyo kintu kugira ngo ibe rebe kuri n'imbaraga bashyize muri incident untabaje ngo abantu bajya muri Congo mu matwi kugira ngo ibi byose bigende gukurana n'abakubwira na Amerika irimo kuko Amerika isigaye igenda rwose ukuntu na Congo ukabona n'isuntu z'ukuntu bawubanye muri no minsi Amerika rwose nyamuneka abantu bari Washington DC urumva usarimo arakumva Blank ne urarimo arawe ngo arimo aratwumva ngo babuze ko twumva simo nabandika ibinyarwanda kuri Twitter buri Blank arimo arakumva ba ambassadeur ni Thomas Mura niwe watangaje ntibafite ambassade mu Rwanda se itranslating ibyo se ntibirwa byumva banazi kinyarwanda bafite nababishinzwe muri ambassade Amerika ariko bumva bituvuga bakanabinota ni inshingano za ambasade ubundi kubusanzwe umuntu wavuze Amerika wese ambasade ibizi ikintu yamuvuze babyumve hanyuma so Tshisekedi rero akabona ko u Rwanda ni basubira mu biganiro ba ministre bahura kuko wenda byashobaga no kuva kuri cadre ya ministre bakajya kuri ba perezida ko as long as ino dossier FDL basezeranije yuko bafite plan kandi bateganye kuyifinaliza bakazayizana mu nama itaha bakabona
nta kintu bazajyana bagahitamo gukerera irensida kugira ngo bayitwaze uyu munsi bavuge ngo noneho nta nubwo twagiye Rwanda ku itariki 10 ko mu prévu kuganira kubera incident ya Mugunga uko twaje twamenye impamvu ahubwo irensida ya Mugunga yabayeho ahubwo yero cyo mvuye mu Rwanda mu Rwanda rufatireho ruvuge ndiko bashasha kumwavuze ko tuzaganira mukatuzanira pro kuri muzandura FDL n'iki n'iki bintu nk'ibyo ngibyo yego tukaba mbere yuko habaho kurasana kwa Mugunga wabamba kuraso kwa Mugunga mukamwari mwatangiye kwivugishwa ngo uyu mugambi ngo ubundi ngo wakaba uyu Rwanda ngo urukuzi yaranja rugakemura ikibazo cyari gukina na FDL n'iki n'iki mwabwe n'ibyo bidahagije mugakereya biriya ubundi u Rwanda rero sibyo sha navuga nti pe reka mpaguruke nkakuriya Afrika yepfo yasabye yuko haba ibibazo gukora enquête kuri ibibazo byo muri Gaza muri rwarukiko International Court of Justice kuru international de la justice urumva kavuga nti turashaka enquête imugunga irya kese ya mugunga yasabwa no Rwanda buze nibwo byo bwiza gukura n'umuntu ugiza nkana nka Kongo Rwanda niba rufite umuvugizi mukuru Rwanda bari ntuma nkuru ya Rwanda ari ishizwe imanza mpuzamahanga z'u Rwanda bagatanga ikirego The Hague bagatanga ikirego bakavuga bati ubu ngubu busasa ni mukora enquête kubwiryo bintu bya mugunga kuko niba mutangiye no kubyitwaza ngo tudahurira mu biganiro niba bihindutse urwitwazo ndavuga guhera uyu munsi ndiye Kongo yabitangaje kuko mbere hose nabonaga impamvu yajya mu bintu bya Rwanda rwajya mu bintu bya mugunga ariko so far nabona impamvu Rwanda rwakwinjira muri affaire ya mugunga sibyo noneho nimuze tugende enquête ibeho iri open ibyo mushaka byose turi tayari ku Rwanda na community international n'ugo rukiko n'iki byose kuko urumva iyo byagira byaba rukiko rurigenga rwo rubyumva kandi we wahamagaje urukiko konga isitindi kumuburanye ubwo ndavuga bya enquête nanabiregiye ubwo konga ibaje kumuburanye ntabwo kongo yantanga The Hague twaburana so nibyo navuga ntatinze ubwo nando asesemuzo igindi bivuga bona afite kubyumva ako byanjye ndakose kuba konga itangiye kwitwaza ubwicanyi bwabereye mu gunga nk'ikintu impamvu yaburizamo ibiganiro by'u Rwanda na Kongo ubwabyo ni ikibazo reka nkurundi rugero rumwe mu minsi ishize hari buriya ngira ngo Gaza abantu babona ifite imyinjiro nk'itatu y'ingenzi ifite uriya mwinjiro wa Rafa sibyo niba ntibeshye ifite uwita Kerem Shalom nawo n'undi mwinjiro nawo uri kuri Rafa kandi cyangwa se reka tubare tukoresha wonyine mu minsi itambutse hari ibiganiro hagati ya Hamas na Israel kugira ngo bahoreze irambohe Hamas yagize ariko n'umutekano muneke muri Gaza habura nta cyumwe bigishize Hamas igira gutya zira brigade zayo ziri muri Rafa zirasibi bombe bihitana abasirikare ba Israel batatu kuri Kerem Shalom byica abasirikare ba Israel urumva ko ibintu nk'ibyo ngibyo birakorwa kugira ngo Israel ibe frustré iyi frustration nijya mu biganiro izagenda irajite itongana irwana igira gutya ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa se Hamas ikabona yuko ikurikije ukuntu ibona Rafa yabaye ikibazo mwisi yose reba nk'ubwo leta z'ubwe za Amerika zatangiye gukupira umuriro Israel bivuga ati nta nimbura tuzaba hano tugiye kubagarikira n'intwaro n'ikindi kibintu nk'ibyo ngibyo Hamas irebye ukuntu case ya Rafa yazamuye ampleur iri ku yazamuye ikibazo cyabo cyumvikana muri Sweden habaye kwamagana byinshi cyane n'imyigaragambyo yagiye bahose Hamas iravuga ati reka tugerageze gukoresha penalty Israel urumva turase kuri Kerem Shalom iriya bariyeri ninyuramo imfashanyo nyuze muri Gaza nigira gutena iki byose ibintu nk'ibyo ngibyo none Israel irakare ikora mabi n'ibintu bitabaho ishingiye kuri iyo sharing twakoze kuri Kerem Shalom Israel abicunga gukora abahanga bazi ubwenge yaravuga ati mwari muzi n'ibindi reka dufate imyanzuro kuko yarabarashe nabugira gute n'iki byose ariko yongera gufungura umwinjiro wa Kerem Shalom ubu ngurimo gukora uyu munsi muri iyi minsi yirinze kugwa umutego wande wa Hamas kuko Hamas yumva yakoresha penalty Israel kuri Rafa Israel ikaba ruvunga kwisi ibintu nk'ibyo ngibyo simbizi to rero ibintu nk'abiriya bya Kerem Shalom Hamas yakoze urumva na Tshisekedi yabikora kuri Mugunga sibyo cyane cyane ko buriya iyo ugiye kureba innovation y'abantu baba mu kigare cya FDL uzagenda ubyumva ku itangazamakuru ritandukanye baba bashaka ko no kugenda banabihuza buriya ntubone Mugunga uyu munsi barimo gushaka kuzura kaboze kuri bya kuri ya report bajya bagenderaho yantuza ni yandi ni mapping report sibyo nizo mbaraga aba FDL n'abantu bakekwaho genocide bitwaza basigaye bazirera mwisi bitwaje
urumva iri ya mugunga rero nayo yari inkambi ikomeye cyane ba mu myaka yakera ni kimwe n'inkambi za kibumba niba ari sinizindi nyinshi cyane muri kwagufunga inkambi n'iki byose iyo ugiye muri bya bintu bo ba believing bya mapping report n'iki byose nta kuntu ubundi batakreya scandal kuri mugunga urumva nta kuntu batakreya scandal ku misozi nka kibumba kuko bazi kuri mentioned ibintu by'izo report bahora bagendana mu ntoki so ni nayo mpamvu rero bavuga ngo scandal ya mugunga attention mugunga burya mu mitima yabo itandukanye no kwavuga mushaki no ko yavuga ituri no ko wavuga disons quelque part ahandi hano muri Kongo ibintu nk'ibyo ngibyo kuko burya mention y'izina naming ikintu burya nayo urabizi muri relation international igira ikintu ibisobanuye barashaka igisobanuro rero bazagenda bitsitsa bagakomeza gushinga ibindi muri iyo mapping report so nkabona ko rero rwose Kongo Kinshasa ikimara kuvuga ngo ntizavugana n'u Rwanda ishingiye kuri incident ya mugunga nizo nyine mu gutanga ni ikintu gikomeye cyane ubona yuko ishobora kuvuga iti ino mugunga iriya kesi ya mugunga LDC irayizi ni nayo mpamvu ubonye Tshisekedi ahita avuga ati wa mutimwa wukoze reka nsubi ku ruzindo kugwa mwawukoze kandi waciyemo ahita asumira ku ruzindo kwa afite muri Europe none dore ahita manuka avuga ngo asubitse ruzindo ko yarafite muri Burayi aratashye kubera impamvu ya mugunga nabyo yagira ngo impamvu nabwo bora ko nka kalendari bapanze baravuga bati noneho uje nzaje Burayi ninge Burayi nzaje muri Bahrain mu Budage nimva mu Budage nzaje Paris nyiri Paris rero mu Faransa muzahite murasa mugunga mita navuga ko ntashye subitse ibingendo zose nifite mu Burayi itangazamo kuri byandike indi kintu kigire image mpuzamahanga nanabyitwaze ko subitse urugendo nifite mu Burayi muri aba banyaburayi wenda bazabiheraho babihimbaraga bavuga bati wenda projet kwa dufite amakontrat twari kuzasinya ibi nibi ibintu nk'ibyo ngibyo gusa naye ngiye kuvuga ikindi wenda ariko twana kwibaza n'impamvu ingabo za Kongo zavuye irubaya zitarwanye zidahanganye cyane ingabo zirenga mu bitanu zirenze ikirombe zikakivamo zitarwanye wenda naye sidarubaya barabifatakanyije byose barekura rubaya wenda tuzagenda ariko rubaya iragoye kuvuga ko wenda nabishyira muri iyo cadre tuzagenda tubigarukaho kuri iyi incida ya mugunga Kongo Kinshasa yavuze yuko yandikiye akanama k'umutekano gashinzwe amahoro ku isi akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi gusutarava kuri iyo ngingo uce mu ijambo ujye mbara nkunda kuguderanja manahise nibaza niba ibyo wambwi ibyo twahoze tubona ari ukuri kubera iki ino kesi ya FDR ya Kongo ya kubera iki twahuza ibintu gutya tukava kuri no ngingo tutarebye impamvu Tshisekedi yaba yaragiye mu rugendo yakoreye rugendo i Brazzaville muri Kongo niyo ngingo nagira ngo duhite tugarukaho reka rero tuyisimbikire muri ubwo buryo butiriwe yivuna buriya Kongo banze mbwira abadukurikiye ko iyi nkambi nyine ya mugunga ibyabayemo Kongo yagerageje kubibwira akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe mu n'umutekano ku isi ndetse yanandikiye Lorenzo perezida wa Angola imumenyesha iby'iki kibazo hanyuma abaguye muri kiriya gitero imibare Kongo itanga irahinduka mbere bavuga abantu 10 ubu ngubu ministri w'ubanye n'amahanga yavuze ko hapfuye abantu 14 hakomereka 35 mu mibare yatangwaga kuwa kane n'abantu bigoma bavuga ko ngo imibare y'abapfuye igeze ku bantu 35 ndumva iyi ngingo noneho ubwo twayivaho tugeta tujya kuri rura ruzinduko rwa perezida Tshisekedi mu mujyi wa Oyo muri Kongo Brazzaville akaba yahuye na perezida Denis Sassou Nguesso byari biteganyijwe ko bashobora kugirana ibiganiro bya babiri hanyuma nyine bakanavugana n'itangazamakuru hari nabibaza nawe sinzi kubisesengura harabibaza bati ibiganiro by'u Rwanda ntibyabaye ariko kandi Tshisekedi sagira uruzinduko mu kindi gihugu gituranye na Kongo ariko gisanzwe gifitanye n'umubano mwiza n'igihugu cy'u Rwanda bakibaza impamvu y'uruzinduko rwa Tshisekedi muri kiriya gihugu urabibona gute nibyo ngibyo nashaka kukubwira kugira ngo banze ukore iyo introduction mu byukuri niba hari ibihugu ntekereza ko byafasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri krize irimo
n'ikibazo ipfa n'u Rwanda kirimo ni FDLR mu bihugu bya hereza ubuhamya Kongo byuta testimony cyangwa temoignage muri aka karere k'ibiyaga bigari bigize ICGLR urumva Republic of Congo Brazzaville bita Congo Brazzaville yaza mu bihugu bya mbere Tanzania ikaza mu gihugu cya kabiri Uburundi bukaba igihugu cya gatatu ndashingira kuki ndashingira yuko mu gihe cy'umwaka 1994 kuzamura hafi reka dufate intera 1994 hari impamvu zabyo ndi buvuge ngarukiye ku 2000 nuko igihe jenoside yakorewe abatutsi hagarikwaga mu Rwanda igihugu cya mbere cyakiriye impunzi z'abanyarwanda ku bwinshi ni Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yitwaga Zaire igihugu kiza ku mwanya wa kabiri ni Tanzania kuko abiburengerazuba bagiye muri Kongo nabi Kigali benshi bajyanye na leta ya kera y'abatabazi bagiye benshi muri Kongo Kinshasa n'igice cy'uburengerazuba n'amajyaruguru igice cy'uburasirazuba bajya uburasirazuba bw'uburasirazuba koko bajya Tanzania hanyuma uburasirazuba bw'amajyepfo bajya kubajya Burundi Bugesera hepfo bajya Burundi mu gihe abandi bagiye muri zone turquoise bakahita bataha cyangwa baguma aho bari badahunze sasa impamvu bivuze gutyo kandi nkaza no gushyiramo Repubulika ya Kongo hariya muri Kongo Brazzaville ndabikubwira tobwo ntabwo tuzita dusimbukira ku mubare wabahunze nuko byose turareba uko abantu bagiye bakirwa muri ibyo bihe bagiye bahunze ariko turakuramo abaturage basanzwe dushyiremo ama element yari yitwaje intwaro wavuga XFAR wavuga interamwe n'abandi bantu bahungaga icyo gihe buriya nyuma y'ibyo bihugu rero uko mvuze bitatu icya kane kiza ni Congo Brazzaville kubera iki Congo Brazzaville imuntu bakiriye abantu nayo benshi kumvaga inkambi ziri kintere kintere kugira gute ni kiri iki bongo boka simbi bari bomboka simbi neza ubu nyine ntabwo tujiye kuvuga za Zambia zifite bangahe za Malawi zifite bangahe n'ikindi kiko kuko burya impunzi zarakomeje nyine ziragenda ibintu ngibyo ngibyo za Mozambique sasa bimwe mu bihugu byashatse kwikuraho impamvu yakabaye nabyo ibiteza ikimbirane n'u Rwanda urumva dimeze ngiye muri Kongo uyu munsi ni kwa kundi nabivuze kandi noneho ndakora 3-2-1-0 ndahera hejo kugira ifite bakeya urumva manuka njye kufite abaturage benshi babihungiyemo igihugu cy'ambere wenda tutagiye muri no chronologie ndende ni Repubulika ya Centrafrique ya Brazzaville buriya mu gihe General Sassou Nguesso yasubiraga ku butegetsi ahanganye n'abarwanaga bwashyiramo wa mupasteri barwanaga niba ari pasteri ndee bari ntumi niba ndese nibuka neza hashize igihe kinini cyane we yahise yipakura FDLR urumva wigeze ujya muri ntuze wigeze ujya muri penitensiye ngo hari ibintu bakubwira muri penitensiye avuga ati wanze shitani n'abadayimoni yose ati rwose nigende wanze abana n'abana yidi kibyose muri ndabyanze sasa perezida Sassou Nguesso niwe muntu wanze FDLR urumva ayangana n'imizindaro yose n'imanyigiyose urabona ukuntu arubure yubatse igiti cyubatse yanze FDLR n'indabyo zayo ava ku ndabyo ajya kubiba ibyayo ashwa arayirukana ava ku bibabi ajya ku gashami yirukana ava ku gashami ajya ku ishami yirukana ava ku ishami ajya ku giti yirukana ava ku gihimba cy'igiti yirukana ajya ku mizi yirukana aranayikurikirana byose burundu aba bantu bona bigeze kuba ntabwo nabashije ngo barabe FDLR ariko bavuga ko bumvaga rwose batumva neza ibintu byo mu Rwanda ikintu bigenda bamwe bageze na mu Rwanda abategetse n'abaministri urabizi bava muri Congo Brazzaville barimo n'uriya mudamu Serafine uhoze bora ministeri y'ibiza n'iki byose barimo nabandi bese tuvuga amazina yabo bujya amazina naranagurana cyane gukomeza kubura amazina y'ibintu byarangiye bamba bari kubiyo mpamvu ariko n'amateka tudusesengura urumva sasa Congo Brazzaville ikimara kwirukana FDLR muri cyo gihe no kwishwishuriza bari bamaze kugeza ku butegetsi Sassou Nguesso kumusubizaho urumva kuko ndakeka Sassou Nguesso arimo perezida bagiye bayoboye Kongo inshuro ebyiri habaye intambara y'abantu ze byarwanaga n'uwitwa Pascal Lissouba okay Pascal Lissouba wakoze cyane kugira ngo wa mu Pascal Lissouba urumva twihuse rero
kiriya kizami Congo Brazzaville yatsinze iriya épreuve Congo Brazzaville yanyuzemo personnellement de Jeannette Sassou-Nguesso nicyo kizami black on white kiseke dasaba gutsinda ako cyaramunaniye ikindi nakubwiye ashobora kumugira inama se ibyo ndakikubwira nicyo nshaka kujyaho ikindi nashaka kuvuga ntanga urugero kubindi bihugu nk'u Burundi batibaza ngo watuzanyemo gute abatize ngo watuzanyemo gute abatize durabizi nyuma yo ku Rwanda rugiye kwicyurira impunzi muri Kongo no gufunga ziriya nkambi abatize duba bamaze gufunga inkambi yabo nakubwiye ko bari bakiriye abantu benshi ya Benako hari inkambi za Benako za Musuhura za Rumasi za Rukore Rukore hari abarundi bacyura abantu barataha urumva abarundi nabo bari bakiriye abantu icya kota miliyoni 250,000 nibo ubona ko UNHCR ivuga mu bitabo byayo urumva barabantu benshi nabo abantu benshi bacyura abantu babo bigaragara ko nta kimbirane bagiranye n'u Rwanda Tanzania nta kimbirane yagiranye cyangwa ifitanye n'u Rwanda kugeza uyu munsi rishingiye ku rayo mateka asa nayo Kongo yirwa yivurugutamo ukambaza uti rero noneho Tshisekedi yabihuje gute no kujya hariya Tshisekedi yarafite Tshisekedi nteka yuko muri we afite gusiye byiri si mu byiganiramo aravuga ati ncire ibiryoshye mire bishyushye ndavuga ku Rwanda rwa Tshisekedi kuko ibimuryohera muri byo byakabaye biryohera sinumva ngo ni biki igihe cyose afite FDLR mu ntoki noneho rero nkibaza ko Tshisekedi ashobora gucanga ikarita mu buryo birakavuga ati akavuga ati reka nsipoze kuko mfunze umutwe sibyo nzajya nkoresha iturufu za mugunga zo kurasa mugunga iminsi yigira imbere urumva mu byo mpanganyemo n'u Rwanda reka nsipoze ko mfunguye umutwe nkuko Kongo yawufunguye Brazzaville ndetse Sassou-Nguesso urumva reka njye kumugisha inama inzira nakoresha wowe Sassou-Nguesso ko wabanye na FDL ikanakurinda ko nanjye ndinda ukayihuturo ko nanjye ingo ukayihuturo ko nanjye nyituje sibyo wabashije kwikuraho gute FDL cyane cyane bikaguhindura inshuti n'u Rwanda wararinzwe na FDL abaperezida bajya baganira utuntu twinshi aho ikorona utazabona zira presidents batubwira ngo twige dusoma n'iki byose buri muntu giyewe Marshal dore mbivuge kuri kamera z'ubusake TV mu bintu nzira bindya mu mutwe ni presidents sinjye nkunda presidents mu buzima kuko presidents n'icyo ndaje nizera mu buzima kuko ntarizera ibyahishuwe no kuvuga ngo ibyahishuwe muri bibiliya sinjye biragoye ibintera ubwo bahuko urumva iyo mbisomye cyane usanga ngenda nyeganyega so nkaka muzagera n'icyozo n'abadive ntago n'ibisanzwe ahubwo nanyize ngo tuzajya kitari ikibazo noneho rero nkavuga ko perezida Tshisekedi avuga ati ncire ibiryoshye akarasa mugunga mire ibishyushye akajya oyo kureba Sassou-Nguesso ngo amugire inama nk'umusaza kandi Sassou-Nguesso burya niba bimeze kuriya yabo muhuza mwiza n'u Rwanda reka dufate nk'urugero Sassou-Nguesso ari mu Rwanda mu gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri ino minsi wigeze ubona uriya wa Murangura bohereje intumwa ibyo ntacyo bitwaye n'abandi bose ntabwo bazi icyarimwe nkabona ko rero nta guce mu Ijambo Congo Brazzaville na Angola biri mu muryango umwe w'ibihugu byo muri wa CGL mu nama y'umutekano y'ibihugu by'agabigari yego nkabona ko rero ikindi nuko nta kibazo gihari n'ubundi ni ibihugu bituranye Angola na Congo Brazzaville ibihugu biri mu gace kamwe nta kibazo bifitanye nkabona ko rero byanze bikunze ikintu kihutishije Tshisekedi kugikisha sa ku munsi ahubwo Kongo yagombaga guhura n'u Rwanda akabivunjamo nako kujya Brazzaville muri Kongo Brazzaville umunsi iyo balance ibyo izo icyagombaga kuba Rwanda niko mbitekereza kikimukira muri Kongo Brazzaville for instance Tshisekedi adashaka kuvuga ati reka nshake ikarita mu buryo bubiri njye nanga ahandi nemere ariko aho nanze mbikore nka mugunga aho nemeye mbikorere muri Brazzaville wenda kubera iki mugunga tube dutinze igihe reka njye kumwereka plan mfite urumva yo kurandura FDLR niba ya wakinga iyo modus operandi nshaka gukoresha ndebe niba hari ahantu ihuriye niyo Congo Brazzaville yakoresheje ndetse nyine nyimwereke yose ayisome ahabwo ajya agenda tikinga ashyiramo vi ahandi ashyiramo gutya atawakisha
aho wagikoze neza hawakisha wagikoze naho wakisha nubikora gutya bizagenda gutya kandi wenda burya president n'abantu baba ari abahanga yanamubwira ati amaze kumukosorera iyo kayi yuko nazirukana FDLR yanavuga ati nzayikujyanira Kigali byose nukubitega amaso ngayo nguko nuko narimagaza Tshisekedi avuga yuko inzira y'amahoro yaboneka mu ntambara cyangwa yaboneka mu mahoro icyo akeneye azasinyaho nuko azaba ari amahoro yabonetse hanyuma Marshal turi ku musozo w'ikiganiro cyacu muri Kongo mu rasirazo bwa Kongo imirwano irakomeza ingabo za Kongo Kinshasa zakomeje kurasa ibisasu biremereye ahitwa Kibirizi hanyuma ndetse nabonye bamwe mu banyamakuru baho bavuga yuko hari koloneli wa M23 waba waguye ku rugamba hanyuma M23 abayishyigikiye nabonye bahakana ko ibyo ngibyo nta byabaye ahubwo bakavuga yuko hari koloneli mu ngabo za Kongo Kinshasa witwa koloneli Fred Mboyo waguye mu mirwano yabaye ku wa kane hanyuma iyi mpamvu y'imirwano yingengo y'imirwano nyizanye kubera yuko hari ingabo za Kongo Kinshasa zo mu mutwe udasanzwe witwa Egro ziteguye gufatanya n'iza Sadeke kugira ngo zibe zagaba ibitero kuri M23 Marshal urabona mu bijyanye n'intambara muri iki cyumwe cyo mu Misiri imbere biza kumera gute ukurikije parametres zigeze zihari wabanje uvuga ko Tshisekedi ngo yavuze ngo ngibyo intambara kurwana no kugira gute ibintu ngibyo ngibyo ngo byo gukemura ibibazo ngafitanye n'u Rwanda niki ngo ngibyo Tshisekedi akwiye kwibaza impamvu ibindi bihugu byo byahisemo gucyura impunzi bitarwanye nka za Tanzania abishyigikirikare se kuki za Burundi batashitse guha ibyo hangana agashaka kujya mwihangana nk'iryo ngicyo kuki za Kongo Brazzaville zitashatse gukomeza kwirinda FDLR no kugira gutwirinda zigahitamo uburyo gukemura ikibazo. Ese muri Tshisekedi yumva yuko cyangwa LDC muri rusange bumva ko gukemura ikibazo n'u Rwanda uko ubundi muri standard ibibazo bisanzwe bikemukamo. Akumva ko ubusiyo y'intambara iteka yarasa yumva ko ibyo bizamugeza kuki. Yabandi se nuko nari injiji ari naifu. Kuki se bo bamenye ubwenge kandi ni uko kumenya ubwenge kwa nyako kuki bo baciye mu nzira ziri flexible mu gukemura ikibazo ntibajye mu ihangana rya hato na hato. Na Kikwete wigira gabiriya ko yari ministre w'ubanye n'amahanga genocide ba akaba perezida akagira gute ko we ndani we nawe namushyigikiye kati giye ajya mu mitsi n'u Rwanda kuri pretext ya FDLR icyo tura gisimbutse urambaza uti umbajije byinshi cyane biba bundi ikiganiro kwacyo ushatse ko tubaga inzovu ngo tuyiteke mu rwabya ntabwo byakunda ariko mu magambo makeya reba parametres zihari mu magambo nyo ko ndanihuta urumva mu magambo ahiniye hari turunka turi twingenze nakubwira gufata FDLR ukayishyira mu bitugu nka kwa kunde abasirikare batwara igikapu mu bitugu urimo kureba sac à dos urumva ukumva kuzarwana n'u Rwanda uhetse bihehe FDLR mu bitugu noneho kugira ngo ubyumve neza nubwo warwana n'u Rwanda udahetse FDLR ntabwo wakigondera u Rwanda mu bintu by'intambara n'isasu mwarwana rwose inkundura hasi hejuru mu kirere mu butaka mu mazi rikiri mu kiviringa ntabwo u Rwanda waruva amaboko uje kurwana n'u Rwanda nubwo utaba ufite FDLR none uzanye FDLR usasa mu bitugu njye ndashaka no kuvugaho uburi wese whoever you are ibyo byurumva ko ntibivamo ni nko kurwana n'abayahudi uhetse abanazi mu bitugu ntabwo byavamo Tshisekedi akwiye kwiga ingero z'abandi ko bashatse gukemura ibibazo bataranabigirana n'u Rwanda none waranabifite sasa nta kintu yakuramo rwose kandi birumvikana ku isi yose ntabwo Tshisekedi wenyine n'undi wese mwarwana ubitse ikibazo akubwira gukemura kandi kugikemura ahubwo kugira ngo wumve ko wanamutsinda wawe burimo umuha imbaraga zo kubana gutsinda ahubwo sibyo icyo ni icyambere icya kabiri navuga rero sasa kugira ngo tubitwarire icyarimwe uti hari aherekeza ibiki ngibyo FDLR yigamba bana ko leta yigamba kwishe uriya koloneli batacoka muri M23 nabo bavuze ko hari abavuga yuko ngo yishe ngo umukoloneli Mboyo n'iki byose batacoka nta confirmation ariko no kuri Mboyo abajije abantu no kuri Mboyo nkekeza ko FDLR ko M23 itasohoye
ita hari cyo bikubgiyeho kuri mboyo uretse abantu bahejeje inguni kuri social media hari cyo FDA Mventura yageze bivugaho kuri mboyo mboyo nabonye impande zo muri Mventura ariko zinagaragaza prakario kumusezerura musirikazi z'officiel se bon n'est pas secret pour FDA bayishwe na Mventura erega turi mu ntambara itangaza makuru ikintu tabonye kandi nyambwira abantu ngo nicyo Mventura yakubwira muri spoke mu biro byawe by'ubuvugizi nacyo nacyo yagisesengura ugitere metero ntabwo ukigira ihame kimwe nuko icyo njika yavuga cyangwa se wa wundi uvugiye kenge yavuga nacyo nacyo nagitere metero ntabwo nahita nyemera gutyo iri umusesenguzi uri umunyamakuru byose urabyanaliza no burenganzira bwacu cyo media ikora so nkavuga ko rero hazaba iki twitega iki mu minsi iri imbere bizagenda gute what next kubera muri Republika ya Demokarasi ya Kongo icyo mbona cyo nuko buri mpande zose ziracyakweze ziracyikweze zishaka kurwana ari mu Venture irashaka kurwana ifite imaze kubi irumva nyine ifite imbaraga bose bamaze kubyimba ku mpande zombi mu Venture ifite imbaraga irimo kurokita abaturage barimo kuyitabira nahozemo na ka video mu kanya arimo kurumuganda bita ingungu umva bari abaturage bari ingungu bakurumuganda mu Venture bakuriya muhana ngo gerubaye bari uvuze uti burumwe wese nta nimbunda muhaye urumva mujye mudutwaza amasasu gusa twe tuzirwanira bari abaturage uriya murongo nabonye abaturage rubanda rongana kuriye wafata na Sidikivu bari abaturage bari ngungu ubwo ntago ngiye bari rubaye singiye bari Nyanza rwo message shize singiye abari hari abakoze mitingi ikomeye aha ngaha muri mo hariya muri kirucune he ya santri ni kiwanja simvuze bari kiwanja na cyumba njya kwitana simvuze abari ni bari nyongera ni bari he hose rucuru muri ya baba cadre ibumu 8 baratuye mu ngo na Mventura sinababaza ariko nabona gari benshi iri ya population ya Mventura ifite iri ya support ya Mventura ifite ikiniki bari ya ntara kivuye decide bayifata bagushiki bagusupportinze so icyo mbona hariyo support ku side ya Mventura hariyo support ku side ya guverinoma birumvikana guverinoma ntabwo yabura abantu ariko niba bumva boka kibaje bose ngo barwane bazesurana nyine hazapfa benshi bazababara ikibabaje ni kimwe gusa nuko bose bazendinga baganira duto turufaso abantu babyakire gutyo leta akisha sizagana na Mventura umwe yatsinda undi umwe yagira gute bazaganira kandi bazakorana ari mikoranire bazagira yari yose Mventura yakwiyonkora kuri Kongo hari ibiganiro bazakora kuko bashobora kwiyonkora kuri Kongo bagakora imipaka iyi mipaka sizarindwa gute imipaka se ni settingwa imipaka se ntabwo bagira na ambasade cyangwa se bagakoza bakarwara mpaka igihe yeza azazira ari leta ya Kongo nubundi hari ibiganiro yagiranye na Mventura i Kampala yamaze kuyirukana cyagiye muri 2013 sibyo usiko baganiriye bana birukanye bari mu nkambi impunze binagaragaza ko abantu barwana baziranye koko sibyo so rero ntabwo mbizi ikintu kinagihugu gikene cya Kongo uko gihe mbibona jewe bakeneye abajyanama babagira inama bajya mu matwi batabwira ngo umuntu mugire mu Rwanda sibyo bakahubwo bagakeneye abantu babwate mugiye wenda mu Rwanda munaganira nka kwa kundi ntuze Mordekai yabigezaga ngo yubakaga inkike ariko afite umwiko umuntu cyangwa ufite n'imbunda ku kwitako waza mukarwana utarwana akomeza kwibakira inkiki so nabo ari ibyo bibiri kurwana banaganira cyangwa guhita mu kimwe kureka kurwana bakaganira cyangwa se kureka kuganira bakarwana inkundura gusa ikibazo nuko bazashyira bakaganira so nkabona ko rero imbere hari intambara ariko imbere kure cyane hari ibiganiro nuko shoje ikiganiro reka rero mwese mwari mukurikiye ibiganiro byacu tubashimire ku buryo muba mwafashe uyu mwanya wanyu ariko tunabasabe kujya hariya hasi abatarakora subscribe mukayikora ikindi mukanatanga ibitekerezo ku biganiro tuba twabagejejeho tuba twavuze ku ngingo zitandukanye cyane cyane z'amakuru aba agezweho rero turabashimiye cyane Marsha nawe ndagushimiye urakoze Ange nabadukurikiye mwese ndabashimiye cyane ibiganiro byiza naho bita asante sana.